Hallelujah. Hallelujah. Amen. Turashima Imana uyu mugoroba nge ndashima Imana cyane ko nagiriwe ubuntu mukampuye umwanya ngo ngira icyo mvuga mbwirize imbere y'ababyeyi bacu. Muzehe Simoni nashaka ngo nkumva ubwiriza unatubwiriye umubyeyi wagiye, ariko kuba mwampaye uyu mwanya Imana baho umugisha papa. Uracyabivuga? Okay. Sawa. Sinzi ko nabwiriza ndavuga gatoya, ariko kuvuga ku biragoye cyane kuko ngewe namenye izina Revera kuri Revera. Ndagira ngo aba generation yanjye mwari muzi ko hari undi Revera ubaho. Abandi twatumva nje umuntu azavuga ngo ni Revera akaba ari we mbona. Revera izina Revera ubwa mbere. Ndagira ngo ni mu ijombo ryatangire. Ahandi iri ya ruguru mu misozi haraho mwari mwarumvishe Revera. Tuvugisha ukuri. Si mu bijombo izina Revera ryaje Muzehe Kiraka. Niho bageze iwacu mu bijombo kera muri 79. Nari mfite imyaka 8. Uwo munsi umwana ntaza yibagirwa. Ndibuka baraza bari bafite abakobwa babiri batoya, umwe yenda kungana n'uwo dukurikirana Kereni, undi nawe nkamuruta gatoya Nyavubiro n'Amahombi. N'utwana dutoya Mushumba na Hereke. Shemu yarakuze gatoya, we yari mukuru na Yafete. Noneho baraye mwacu. Sinzi yo bari bavuye, ariko mu nzu hari ibintu, hari ibirori byinshi cyane. Nge mvugira rero gukina n'abari abana batoya bandi. Bakavuga ngo Revera yaje. Icyo kintu Revera ni igiki? Bukeye bava mwacu, sinzi aho bagiye mu yindi nzu, ariko numvaga nyina arabo mwacu. Abari we twakuze tubona. Nta wundi mupasiteri twamenye, nge niwe namenye. Aho nakuye gukunda ijambo ry'Imana ni kuri we. Mwene data amaboko yabivuze, we bahuriye aha. Njuriya niwe wandeze. Yarabwirizaga akavugira kuri toyo hejuru, akarinda arangiza kiri hejuru. Abandi tuvuga wagera hejuru kamanuka kuko umwuka wawe. We muzi atangiye kuzamuka mu kirere akagera iriya agatanga amen. Imana ishimwe cyane. Ibyo byatumye gushaka ijambo ry'Imana ngo ndimenye nkuko yararizi. Yararivuga akakivuga mu mutwe, igipanda akavuga Bibiliya akayicuranura akayimanura, akavuga byakozwe n'intumwa, akajya mu ndirimbo akagaruka mu itangiriro. Navuga ibi bintu bibaho. Nuko igihe cyo kubatizwa baratwiga ngo tubatizwe, kuko icyo gihe ndi wapfaga kubatizwa. Icyo gihe bantoye kubatizwa ngewe na Kabibi wo kwa Muhasha, sinzi niba hari Kabibi na Nyabeza. Twari mu idirisha turimo twumva batwiga niba tugomba kubatizwa. Badusohoye twagiye hanze. Muzehe Petero yaratwigishije. Hari bamwe basubije inyuma nk'agapapa baramugaruye uwo munsi yabatijwe. Bamwe barasibiraga. Nimubona ibi by'uyu munsi umuntu tumushyira mu mazi, siko ubukristo bwahinduye ishusho. Kugira ngo ubatizwe mu mazi, itorero ryarasigiraga cyose bakabasora mugize amezi 3 mu 6. Barangiza bakavuga ngo uyu mwana ntiyubaho, yarubaha mu bubashe uwo munsi bantoyemo. Imana ishimwe cyane.
ndababwira ukuntu twarezwe. Bamwe murabizi, bamwe kuko ariko hari abandi barimo badukurika kuri televiziyo hirya no hino batabizi. Kandi ndagira ngo nshimire Imana ko ibi birori byabaye byiza, birimo bica ku isi yose, barimo babikurikirana. Hari nani isi yose kwira dukurikirana. Imana ishimwe cyane. Kuko uyu ni umubyeyi isi yari ikwiye guserebra, isi yose. Isi yose, apana abanyamurenge, apana abanyarwanda, isi yose. Kuko ndaza kubabwira ubunini bwe. Baratwiga, turabatizwa, tujya mu mazi. Abwira Pasiteri Musafiri yaravuye ku Cyanzovu ngo mubatize. Ahagaze hariya. Musafiri anyinika mu mazi muri Kanangananga. Epfo twari benshi. Icyo gihe n'abandi bana bavuye mu mihana ya kure mu Kagogo, ku Cyanzovu, kwa Gashigo, bose baje kubatizwa. Wari umunsi wa Noheli. Imana ishimwe. Ndemerwa mba umukristo. Twemererwa noneho gutangira kuja muri za korali tukaririmba. Ko twari batoya, nabatijwe mfite imyaka 12. Ariko hari korali nkuru natwe dukurikira. Nayoboraga ikorali yitwaga Safari ya Injili. Bagakunda kutwima indirimbo, ariko Samuel akayiduha bugwejera niwe wadukundaga cyane icyo gihe. Tukaza twiteguye mu ijoro tugize ibyumwe rutarimbe bakayitwima. Samuel akavuga ngo batoto bayimbe. Twashangwa ari uyobora buri munsi. Anyway, izo ni histoire za kera. Dukurira muri ubwo buzima, tutazi isi, tutazi hanze, nta kintu na kimwe cy'ububandi cyiki umuntu azi. Tuzi ko ubuzima ari mu Mana. Baratwigisha. Ikintu yakoze gikomeye, batuzaniye gitari mu bijombo. Baza gitari. Uyu munsi nazanye gitari, ndaririmba indirimbo nahimbye maze kumenya gitari, bantoye ngo nzige. Amen. Nuko generation ya mbere yatangiye kwiga gitari yari Rugaza. Sinzi niba ari hano. Rugaza na Kagigi wa Makombe yigiraga mu bijombo. Adoni nagira. Biga gitari, bigishwaga na Sumayiri yaravuye mu Gasenga muri Sepeza. Muramwibuka Sumayiri ba? Lazaro wa Betania alikuwa hawezi, Maria munama wakatuma ujumbe kwa Yesu. Yesu akasema ugonjwa si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya! Twono turimbo twakera icyo gihe barugaza ari barimo baririmba, bagatangira ngo ntiririri. Gitari barimo bayiregera. Iyo ari generation ya mbere. Ndagira ngo mbabwire ukuntu yaduforumye umubyeyi ugiye. Nje byananiye no kumwita, sinza mwita Mudagiri, ndivuga ari remereye cyane. Mu mutima wanjye mwita Noah. Iryo zina donc iyo naribonye numva afite ubwoba, ndaryubaha cyane, tizarimva mu kanwa. Mwita Papa Noah cyangwa Reverend. Kuko sinigeze biranyorera kuvuga data Kajabika, ariko we birangora kuvuga ngo Mudagiri. Donc yakoze impact ikomeye ku buzima bwanjye, ikomeye cyane ku buzima bwanjye. Hanyuma generation iratambuka ya Barugaza, hazi ya kabiri, abandi batangiye kwiga yari Zaroti. Mwamwibuka Zaroti? Zaroti yabari hana. Zaroti aja muri generation ya kabiri yo kwiga gitari. Iyo ari korali yo mu bijombo. Generation ya gatatu rero, Bazaroti bamaze gusa n'abakuze, baraduhamagara njyewe na Munderi. Munderi n'umuhungu wa Byambo Marehemo
Enoke muze mwige. Gitari yabikwaga kwa Disho hamwe na Heremani Gatware, niwe twiganye gitari. Tukajya kwa Disho bakatubarira amasaha, batuzanira reveruyo, batuzanira umubembe wari uvuye i Remera. Numvaga bavuga na data na papa bavuga ngo ni mwene Mupenda. Niba ni Mupenda ari Mupenzi, hari umubembe wabagireme Mupenzi, nguwo Mupenzi, bakavuga ngo mwene Mupenzi ngo ni uzigisha abana. Iryo zina murumva ko mbyibuka, hari kera cyane. Mupenzi, umuhungu wa Mupenzi araza mu Bijombo, barantoranya njyewe na Munderi, sinzi nundi batoranyije, ariko na Heremani icyo gihe yigaga mu Bijombo nawe agakwepa akaza gucuranga ugatoya. Nuko tuba generation ya gatatu yo kwiga gitari. Uwo mugabo aratwigisha neza gitari, ararangiza. Sorti ya mbere twakoze wari umukutano twakoreye mu Kagogo. Je na Munderi tuja kuvuza gitari. Icyo gihe higishije nyakwigendera Muzehe Kamburisha. Yigishije ijambo rivuga uwo munsi ngo ukuboko k'umunyamwete, haleluya, kuzakira ngo ari kukudeha kuzakira. Sinzi yibagirwa iryo jambo. Undi wigishije wa kabiri ni Musafiri, yigishije ijambo rivuga muri Zakariya 4, muri Zakariya aho avuga ngo yego ngo umutambyi, igice cya 3, ngo umutambyi, ngo Satani aje kurega Yoshua, ngo hanyuma ngo Satani amuhagara imbere, ngo marayika w'Uwiteka ngo aramucyaha, ngo aravuga ngo Uwiteka nagucyahe, ngo uwo niki n'umushumi wakwe muri. Iryo jambo ndanyibuka n'uyu munsi. Icyo gihe twari mu Kagogo kwa Mitabo, twicaye twese ku musozi, turangije turataha. Tahana na Petero na Daniel Bitagura bagenda barisubiramo. Bagiye basubira muri iryo jambo, tugera mu Bijombo, nikoreye imbirika y'icyayi cyo gushira Muzehe Yesaya kuko atabashije kuza kugira ngo nawo nywa meza. Murumva ko mbyibuka. Petero igihe cyose iyo twajya kumukutano yarambwiye ngo akira, akanga ko nikorera imigati, akamba imbirika y'icyayi, niba aratekeza ko nyirya. Oh, haleluya. Wow. Tujya kuvuza uwo munsi gitari mu Kagogo, turataha, tubona ko Imana itugiriye neza. None dutangira kwiadapta, natwe tuvamwe abagabo. Igihe nagiye kuva mu Bijombo muri 89, arampamagara Muzehe Noah, nari nafashe diplome d'etat. Nuko papa aja kumureba, aramubwira ngo umwana agiye kugenda. Icyo gihe Muzehe Ruhosha niwe waje kunzana. Papa yari yaranze ko njya kwiga, aravuga ngo guma. Ese kubera iki? Ngo ya ngo guma. Njya kureba Kirimba ngo aje kumwiginga, aravuga ati mfite ubwoba nimurekura azamera nk'abazariya na ba Rubeni. Murabyumva? Abo ni bakuru banje yarekuye ntibagaruka. Uretse ko baje kugaruka nyuma, Yesu ashimwe cyane. Bati nibwo bwo mfite atariko abwira Kirimbo yari beau frère, mfite umushiki wanje mukuru Kesiya. Avuga atariko atuyitwara mureze, sinzi ko ashobora gupfa kubivamo. Ruhosha araza arambwira ngo mpa umwana. Nanibuka ajya mu cyumba aramubwira ngo Ruhosha ngo ko ari wowe ndamuguhaye. Ruhosha arantwara nje Kisangani. Noneho papa arambwira ngo jya kwa Revera uje kumubwira ko bari babivuganye. Sanga yateguye lettre ya recommandation na carte nziza cyane ko nari umukristo muri paroisse yo mu Bijombo. Arabimpa byombi, nabijyanye mbigeje Kisangani, mbwira Ruhosha nawe mbwa ati tuje kwa pasiteri nje kumwereka ibyangombwa. Ruhosha aranjyana,
tujya kureba Professeur Dr Kitwa, ababaye Ikisangani muramuzi. Dr Kitwa murebye yagira nawe yari umupantekote ugira marigere menshi, arambwira ngo ugomba kugera amezi 6 wicaye tukwiga. Nanjye muri ngewe nkareba umujyi w'Ikisangani ndasenga urantwara. Nabigenza nde subirayo kwinginga nawe ubwira ndi umukristo, dore pasiteri wanje yarandekomanze aravuga ati icara amezi 6 tukwige. Ubwo turi mu yindi si, nabonye indi si, isi y'Ikisangani mu banyeshuri ndabona ibintu bitandukanye. Icyumweru cya kabiri mpageze baravuga ngo ari conference. Iyo conference yavuga ngo hari abaprofeseri babiri bari badefanda ko Imana itabaho, ngo Dieu n'existe pas. Uwo munsi nagize amayinga abiri by'umweru bibiri ndasinzira. Hari aho bavuga ngo Imana ntibaho, bwari ubwa mbere mba expose muri ibyo bintu, kuko nakuze nzi ko Imana ibaho. Noneho nja muri iyo conference bararwana, abagabo bararwana, baravuga. Umwe ari umufilozofe, yari yarize filozofi ngo ni Mayani, Professeur Mayani, abakisangana muramwibuka. Professeur Mayani yize umufilozofe utarasokozaga imisatsi, agerageza kwerekana ukuntu Imana itabaho. Araseka cyane ngo Yeshua yaravuze ngo Imana yaravuze ngo izuba rihagarare, ngo rihagarara gute, ngo murumva ibyo ari scientifique. Bibiliya yarayishwanyaguza arayirangiza. Undi umusicologue nawe aramwakira, Kitwa arahaguruka agiye kuvuga ngo ceceka, ngo we ngo uri umufilozofe, ngo wize theology ceceka. Yamaye mbona sare yose ikomeye mu mashyi. Tahana iryo joro nagize ibyumweru bibiri, amayinga abiri ndasinzira mvuge se Imana ibaho, Imana ntibaho. Biramvanga cyane mu mutwe wanjye. Nigira inama ndavuga nintegereza amezi 6 ya Kitwa ibi bintu nzabigwamo. Ndamanuka nje mu mujyi hagati w'Ikisangani, ngezeyo mbona kapa kanditse ngo Assemblée de Dieu. Assemblée de Dieu. Ninjiyemo ndareba nsanga hari umuzungu uhagize amezi 3, Mr Jones, yatangiye itorero rivuga igifaransa rya Assemblée de Dieu. None subiye kuri université mbwiye Matayo wa Muzehe Dawudi Mutanga yitabye Imana. Ndamubwira ati yewe nabonye Kadeze. Ati wayibonye? Ati tumanuke. Turamanukana mu mujyi nawe Ikisangani tuja kureba wa nimvuga Kadeze abasepeza ntimubabare ni mwabyakiriye ni inkuru. Abasepezaga mutababara ngo navuze mwababaye byarakemutse. Okay, Imana ishimwe cyane, murakoze cyane ko byakemutse. Nuko turahoberana na Matayo tuvuga yewe Kadeze twayibonye Ikisangani. Nawe we ndi yari yaragiye gusaba ariko kuririmba ni ngewe. Turamanutse tugezeyo baratwakira, ntanga rwandiko. Babonye ari carte ya Assemblée de Dieu. John Sarambwe ati fata imirimo yose ushaka. Nuko twatangiye itorero ry'Ikisangani, twaritangiye turi abasore 4. Mu mezi 6 yari maze kugera mu bandi 1000, kuko twarinjiye mu baetudia, mu banyeshuri turabazana, twinjira mu mujyi w'Ikisangani tuzana abantu. Twahavuye mu myaka 3 ari itorero mu bandi 3,000. Ni twebwe dusa n'abakoraga iryo torero turiyobora, ariko ubwo n'uburere twakuye hari. Muzehe rero ugiye Revera, ushaka kumenya ubunini bwe nuko angana, ndabaha gusa icyitegerezo kimwe, nawe wagira ibindi. Urebe itorero Zayoni si yanjye, ni ya Papa Noah. Hera mu bijombo ibyo nje navuze gutsa agace kanje Zayoni, nawe ufite akawe. Zayoni uyu munsi iri muri Nouvelle-Zélande. Niho izuba rya mbere rirasira, bararibonda guke riserutse mu gitondo, ni naho barya bonane ya mbere. Zayoni ikaba iri muri Vancouver, niho bonane ya nyuma bayirya. Nukuvuga ngo kuva muri Oceania ukajabuka Asia, ukagera i Buraya, Afrika, ukajya muri Amerika, aho hose hari Zayoni. Uwo niwe Revera. Uyu niwe Revera Noah. Dukwiriye guha icyubahiro kirenze icyo twe dutekereza,
donc si umugabo mutoya, oya, si umugabo muto na gato, ni umugabo munini cyane. Nasabye abana bo kuri televiziyo, ndababwira mugende mufate televiziyo muyimure kugira ngo isi yose ibone Nowa, isi yose ibone Nowa. Harimo abazungu, harimo abirabura, harimo abanyafrika batandukanye, harimo abantu benshi cyane, bamubone data. Uyu ni data, uyu ni data, uyu ni umubyeyi wahinduye ubuzima bwacu. Titwabanye igihe kinini cyane, urumva ko navuye Ikisangane muri 80 mfite imyaka 18, ariko ubuzima mfite ibyo ngenderaho naho nabikuye. Hari ibibazo twigeze kugira mu itorero hano, buke yaza kundeba muri biro, arambwira ngo ndashaka twicarane nawe mbwira amakuru y'ibibazo wagize. Ndamubwiye yose, arangije arambwira ngo niyo nkicemera neza ko uri umukozi w'Imana. Ndamubwira ngo ngwiki, mvuye mu muriro n'ibibazo niyo ukicemera? Arambwira ngo uriwe, ngo niyo nkibimenya. Ndamubwira ati se nanjye nakubaza ikibazo ati mu murimo w'Imana habamo intambara izaba pasiteri ubwabo mwe mwarazigize? Arambwira ngo natwe twarazigize, ngo ariko twajyaga muri baraza tukazikemura. Ndavuga ya baraza twumvaga ngo mwagiye muri baraza tugira ngo mwagiye gusenga, ngo reka ngo twabaga tugiye gucoca ibibazo. Ese baraza yari ibibazo? Arambwira ngo nguretse ko harimo n'ibindi gupanga gahunda, ngo ariko habaga ibibazo hagati yacu tukabikemura. None se ko ari wewe wansengeye kuba pasiteri, ni wewe wampaye kubatizwa, urampa rekomandasiyo, ngiye gusengerwa kuba pasiteri muri 99 mu kwezi kwa 7/11 yavuye mu Bijombo, niwe wansengeye hano i Remera. Data yarambwiye ngo bwira Nowa agusengere. Tumutumaho aramanuka, bwira Nowa agusengere. Hari ifoto bahagaranye nawe na data barimo bansengera ku bupasiteri muri 99. Icyo gihe twari kumwe na Peter Mutima, nawe yari ahari, na delegation yari yazanye y'abazungu bari bavuye muri Mene, baransengera ku bapasiteri. Arampamya. Afrika haguruka ya mbere twakoze umwaka w'2000 niwe nahamagaye kuba umuvuga butumwa wa mbere. Dutangira Afrika haguruka ya mbere, yatangiranye indirimbo ivuga ngo jana umucyo muri Afrika. Abari bahari mu bamubyibuka icyo gihe yarayiririmbye, jana umucyo muri Afrika, ima bwira abantu bose bamenye ko kiza ya duchungu. Nje sinari nyizi yarayituri ni Afrika haguruka y'ubwa mbere igize imyaka 25 ikorwa. Iya mbere ni Revera wayitangije. Mwumva agaciro yaradufitiye. Niwe wansengeye kuba umushumba, niwe watangiye Afrika haguruka ya mbere kuba umubwiriza butumwa. Erega twapfushije, turababaye cyane, kandi mutagira ngo ni ibintu byo kwigirisha. Turababaye cyane, turababaye cyane kuko turapfakaye. Kandi muzehe Kamburisha yaragiye, data aragenda, n'uyu yaragiye. Imana nayiteye ubwoba. Imana izitwara abagabo nk'aba ihabwa icyubahiro. Imana ishimwe.
tumaze kuganira arampumuriza, ndangije ndamaze ati se ko nari nzi ko uri umuspecialiste muri wimbo uliyobora, igitabo cy'indirimbo za Salomo wacyanditse, nzagufasha kugipiburiya. Arambwira ngo icyo gitekerezo ndagifite, ariko unyemerere nzakiguha uko ngewe nshigisha nkizi, wowe uzagishire mu ijyanisha ry'umuco w'abayuda, ushake culture y'abayuda none kuko bigiyemo biriya by'umwuka bikajyana nuko abayuda babyumva, cyaba cyiza cyane. Ndamubwira umpaye ikizame gikomeye, ariko ndakwemereye nzagikora. Muri 2019 ndi muri Amerika, nicyo gihe nagiye mu ishuri ryo kwiga igiheburayo. Icyo nakigiye harimo kugira ngo tuzakorane nawe ku ndirimbo za Salomo. Nize igiheburayo imyaka 5 muri Universite y'i Yerusalemu, imyaka 5 niga igiheburayo kuva mu itangiriro ndetse no mu isezerano rishya igiheburayo kandi ari ikigiriki. Niga niki Arameya, niki Akadia, niki Geeze cyo muri Ethiopia. Cyane cyane icyabinteye cyari iki gitabo, kuko yarabinsabye, ndavuga nzabikora. None agiye tutaragikora, ariko numvishe inkuru nziza ko hari draft afite. Ndasaba ngo muzayimpe, nzayicisha mu amaso ndebe, none nyadapte mu ndirimbo za Salomo mu kiheburayo. Uyu mubyeyi ugiye nta mwenda asize, nanjye ubwanjye ubu ntekereza ko nari bucurabwe, nanjye mfite noneho abanje, nanjye mfite abandi nitabana. Niba yarafite ubuviva akamyira mu mana simbizi, mfite nanjye abo nitabana nabyaje ubutumwa bwiza. Ni ukuvuga ngo rero akazi yakoze Imana imuha umugisha. Munyemere ndirimba ko karirimbo, hanyuma ndavuga gusa iminite mikeya ku ijambo. Iyo ni indirimbo ya mbere nahimbye maze kumenya gitari. Ngize imyaka ndacuranga kubera nyina baba Fabien naba nibo nanjye mfite abana. Uyu Fabien ni ubucura bwa Mukwiza. Niwe mwana wa Nyahoza kose, niwe bucura uyu nguyu. Uyu nawe ni umucuranzi kabuhariwe. Wa waaminifu itakuwa ni furaha, kuimba na kucheza pamoja na malaika kule mbinguni. Kuna mji wa amani kule mbinguni.
ezalimboka ya kimya, kuna nalola ezalimboka na kimya, moka kitoko tokoyemba na banjelu, tokoyemba nzembo kitoko tokoyemba na banjelu, kule mbinguni kuna mji wa amani, kule mbinguni kuna mji wa amani. Bwana Yesu ninakuomba, nishike mkono Bwana, niingie paradiso, kuna mji wa amani, kule mbinguni